Ubuzima burihuta cyane, rero isekere. Kunda abantu kandi ugerageze ibintu bishya mu buzima bwawe. Babarira wibagirwe kandi ntugire inzika. Ubuzima burakomeza no gutekereza ko bidashoboka. N'igihe utabishaka ubuzima ntibujya buhagarara. Ubuzima ni igikorwa gikozwe mu ntekerezo cy'imbere. Umuntu abaho yerekeza ahazaza kuko kuba wabigizwe bidasubirwaho no gukora. Niyo mpamvu ugomba no kumenya ko buri buzima bugomba kwigira. Ntushobora gutangira igice gikurikira cy'ubuzima bwawe niba ukomeje kongera gusoma icyo wasoje. Ubuzima ni nk'igitabo, buri bice biratambuka. Buri uko utinze ku gice kimwe cyo mu buzima bwawe utinda kugera ku kindi. Urugero utinze ku hahise hawe utinda kugera ku hazaza hawe. Intangiriro nshya zikunze kwiyoberanya nk'impera z'ibizaza. Hari ubwo utangira gukora ibintu ariko bitewe n'igihe urimo ukagira ubwoba ko ushobora kutagera ku byo utangiye, bityo ko bishobora kuzakubera bibi ku mpera. Urukundo ntirutangira cyangwa rurangire nk'uko tubitekereza. Urukundo ni ukurwana, urukundo ni intambara, urukundo ni ugukura. Nizera ko ibintu byose biba kubw'impamvu. Abantu barahinduka kugira babashe kwiga kurekura. Ibintu bikagenda nabi kugira ngo wige gukora ibyiza. Wizera ibinyoma ku buryo wiga kwiringira nta wundi keretse wowe ubwawe. Kandi rimwe na rimwe ibintu byiza birasenyuka kugira ngo ibindi bintu byiza bishyirwe hamwe. Nahisemo gukomera ku rukundo. Urwango ni umutwaro uremereye. Abantu batekereza ko mwashakanye aba ari wa muntu mwiza udasanzwe, kandi nibyo buri wese ashaka. Ariko uwo mwashakanye w'ukuri ni nk'indererwamo. Umuntu akwereka ibintu byose bigufasha, umuntu akakugezaho ibitekerezo ndetse akagutega amatwi kugira babashe guhindura ubuzima bwawe. Iyo umuryango wanyu uri mu mahoro bishobora gutuma ayo mahoro agera ku baturanyi n'ahandi. Iyo twumva urukundo n'ubugwaneza ku bandi muri twe, ntabwo bituma abandi bumva ko bakunzwe kandi bitaweho, ahubwo bidufasha no guteza imbere umunezero w'imbere n'amahoro muri twe. Ukibaza icy'isi ikeneye ahubwo jya wibaza icyagutera kuba muzima, hanyuma aba ari cyo ukora, kubera ko icy'isi ikeneye ni abantu bazima bahumeka. Ntacyo bitwaye uwo uriwe, aho ukomoka. Ubushobozi bwo gutsinda butangirana nawe buri gihe. Hari ubwo dutsikamirwa n'abo turi uyu munsi cyangwa aho dukomoka, tukibagirwa ko ejo hadutegereje ngo tuhahindure kandi duhindure amateka yacu. Baho nk'aho ugomba gupfa ejo, iga nk'aho ugomba kubaho iteka. Ugomba kumva ko ugomba gusohoza inshingano zawe zose ufite uyu munsi, ukirinda kumva ko ejo ufite umwanya wo kugira ibyo ukora kuko ejo harahishwe, ariko uyu munsi hari mu biganza byacu. Abantu benshi ntibakubwira oya, ujye ubareba mu maso babwire ngo ndeba unyitegereze, hanyuma ugende ushaka uko ubuzima bwawe bwahinduka. Mu gihe gito uwo muntu nabona impinduka uri gukora mu buzima bwawe, azicuza impamvu yasohoye oya ye mu kanwa ke ayikubwira. Wige gufata guhakanirwa n'impamvu yo kwerekana ko abantu bibeshye. Ntugahagarare, anga kumanika amaboko uko byagenda kose, wereka abantu ko bibeshye.